Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, umwanya dukunda, umwanya tumenyereye, umwanya twishimira, umwanya tuba tugiye gutega amatwi icyo Imana itubwira. Kubera ko natwe tuba twavuze, tuba twavugiye imbere y'Imana, kandi dufite ibyiringiro ko ibyo tuvuga byose Imana ibyumva. Ibyo tuvuga byose Imana irabyumva, ibyo tuyisaba irabyumva, ibyo tuyishimira irabyumva, ibyo tuyihimbaza irabibona. Rero uyu ni umwanya mwiza na none tuba twinjiyemo kugira ngo noneho natwe imitima yacu ituze, twumve icyo Imana itubwira. Mena. Cyane ko tuba twaje turaritswe nayo, ni Imana iba yaduhamagaye ngo tuze mu nzu yayo, niyo idushoboza, kuko hari benshi babyifuza ntibabigereho, hari benshi badafite uburyo bwo guterana nk'uko ngo tuba twateranye. Ubu rero biba ari ibintu byo gushimira Imana, kuba Imana iba yadushoboje tukaza mu nzu yayo nibyo guhabwa icyubahiro. Kuba Imana iba iri kumwe natwe nk'uko yabisezeranye, nk'uko yavuze ngo babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryanjye nzaba ndi kumwe nabo, ubu ni Umwami Yesu. Umwami Yesu rero ari kumwe natwe nk'uko yabidusezeranije, kuko ntabwo abeshya, ntabwo abeshya, ntabwo ahinduka, ari kumwe natwe, aradukunda, atwitayeho, amashimwe aba ari menshi y'ibyo yakoze, kandi aracyakora, akomeje gukora, Yesu aracyakora, Yesu ibitangaza arabikora. Yesu turamubona mu buzima bwacu, mu mibereho yacu ya buri munsi, aho tuba turi, mu tuzi dukora, mu ngendo, yewe no mu masoko duhaha, Umwami Yesu agenda atwiyereka. Ubu rero nibyo gushimira Imana ko aba ari kumwe natwe nk'uko yabisezeranye, avuga ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ibyo bintu ndabikunda cyane ko ari kumwe natwe kugeza ku mperuka y'isi, Yesu ari kumwe natwe. Tugiye kumva rero ijambo ry'Imana yaduteguriye, ariko reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kuko umwanya mwiza utugejejemo, uyu ni wa mwanya w'igiciro, ni wa mwanya twubaha, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Mana, imitima yacu iciye bugufi imbere yawe kugira ngo tugutege amatwi. Mana, kandi icyubahiro tugihe wowe. Ijambo ryawe rero rimanukane imbaraga zo kugira ngo ritwigishe, rigire aho ridukura naho ridushyitsa, imitima yacu ikangukire kukumva no gushyira mu bikorwa ibyo ijambo ryawe ritubwira. Nuko rero njye ugiye kurigabura nciye bugufi. Mana, ntaba ari njye, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njye nkubere igikoresho, wowe uvuge, kandi imitima yacu yakire ijambo ryawe, kandi inyurwe, Mwami Yesu, kugira ngo tujye tuva mu bwiza tujya mu bundi, kubwo gushyira mu bikorwa ijambo ryawe, kubwo kwemera kuyoborwa naryo, kubwo kwemera ijambo ryawe rikatubera urumuri, tukarikurikiza kugira ngo tubashe kubaho neza. Urakoze rero, ngaho ushyigikira umurimo wawe ku isi hose, bavuga butumwa bashyigikira abakozi bawe. Mana, izina ryawe rishobora kwamamara hose nk'uko wabidutumye, kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza kugeza ku mperuka y'isi. Udushoboze rero mu gihe nk'iki, utwambike imbaraga, n'ukuri n'ukuri, kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe. Ngaho ganza kandi utegeke, icyubahiro cyose turakiguhaye Yesu, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana uyu munsi. Uyu munsi ijambo ry'Imana turarisoma mu migani. Imigani yanditswe na Salomo. Salomo nkunda kumuvugaho cyane kubera ko ndamukunda. Yakoze iby'ubutwari. Salomo yakoze iby'ubutwari mu gihe cye. Yabaye umwami mwiza, ayobora neza ubwoko bw'Imana, amuyobora n'ubwenge nk'uko yabisabye Imana. Yasabye Imana ubwenge bwo kuyobora, Imana irabumuha, abukoresha neza, aringaniza imigani, agira abantu inama mu byiciro byose. Mu byiciro byose agira abantu inama, abakuze abagira inama, abatoya, abubatse, abana, ni ukuvuga ngo abayobora abandi, ni ukuvuga
mugambo Salomo yarazi ubwenge bwo kuyobora abantu no guha abantu agaciro mu byiciro byabo abakize abakene kuko nta kuva kera niko byamye ntabwo abantu bareshya hari abakire hari abakene ariko muri ibyo byose igikuru ni ukubaha Imana kwibaha Imana ukize kwibaha Imana ukenye ukubaha Imana aho uri hose icyo nicyo gikuru kubera ko Imana byose irabizi irabizi uburyo tuyikunda uburyo tuyubaha ibyo waba uri gucamo byose Imana ireba mu mutima kare uburyo uyubaha uburyo wihangana ibikugerageza uburyo ukora ibishoboka byose ngo uhe Imana icyubahiro ubwo rero Salomo yaringanije imigani uyu munsi turasoma mu migani igice cya gatatu turahera ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 35 ahangaha Salomo yarimo kubwira abantu iby'imibanire yabo kuko umutwe wabo uravuga ngo uko imibanire y'abantu ikwiye kumera urumva ko yakoze mu mpande zose ahangaha rero uyu munsi ijambo ry'Imana rigiye kutwigisha ko uko imibanire y'abantu ikwiye kumera urumva harimo impuguro harimo inama iyi bibiliya iri mu inama zose wakurikiza ukabaho neza iyi bibiliya igira inama abakuze nk'uko nabivuga ikagira inama bato iyi bibiliya igira inama abubatsi ngo iyi bibiliya igira inama urubyiruko iyi bibiliya igira inama abapfakazi iyi bibiliya igira inama imfubyi iyi bibiliya igira inama abababaye iyi bibiliya igira inama abatunzi iyi bibiliya harimo byose reka rero ntatinze dusome ijambo ry'Imana mu migani igice cya gatatu duhere ku 21 uko imibanire y'abantu ikwiye kumera mwana wanjye komeza ubwenge nyakuri no kwitonda ntibive imbere y'amaso yawe nuko bizaramisha ubugingo bwawe kandi bizabera ijosi ryawe umurimbo maze uzagendere mu nzira yawe amahoro kandi ikirenge cyawe ntikizasitara nuryama ntuzagira ubwoba ni koko uzaryama kandi ibitotsi byawe bizakugwa neza ntutinye ibiteye ubwoba by'inzaduka cyangwa kurimbuka kw'abanyabyaha kuje kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro kandi azarinda ikirenge cyawe gufatwa abakwiriye kubona ibyiza ntukabibimbe niba bigushobokera ntukarerenge mugenzi wawe uti genda uzagaruke ejo mbiguhe kandi ubifite iruhande rwawe ntukajye inama zo kugambanira mugenzi wawe uwo muturanye amahoro ntugatongane n'umuntu mupfuye ubusa niba ntacyo yagutwaye ntukagirire umunyarugomo ishyari mu nzira ze ntugire n'imwe ukurikiza kuko ikigoryi ari ikizira ku Uwiteka ariko ibanga rye rimenywa n'abakiranutsi umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha ni ukuri agaya abakobanyi ariko abicisha bugufi abagirira imbabazi umunyabwenge azaragwa ubwiza ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu twakira ijambo ry'Imana mena iri ni ijambo ry'Imana uko nabibabwiraga ryanditswe umugaragu w'Imana Salomo mu gihe cye yakoze ibyiza ayobora neza b'intwari yubakira Uwiteka ubuturo ayobora neza arakundwa Salomo yarakunzwe bimwe by'intangarugero Imana yamuhaye gukundwa imuhaye igikundiro imuha igitinyiro imuha guca imanza zitabera imuha kukumva abantu bakamwumva kandi bakamwumva babikunze rero yagiriye abantu inama niwe wanditse imigani
imigani iri mu bwenge. Imigani iri mu bwenge irimo inama umuntu azikurikije neza yabaho neza yabaho amahoro. Kuko Salomo icyo yashakaga yashaka abantu baba amahoro. Yashaka abantu baba amahoro, abantu babaho banezerewe, abantu babaho batekanye, abantu babaho babanye neza, abashakanye babanye neza, ababyeyi n'abana babanye neza, abaturanyi babanye neza, abayobozi nabo bayobora babanye neza. Mbese yashakaga ko abantu babaho neza. Ni wowe wari umugambi we, niyo yari intego ye. Mu bwenge yasabye Imana nicyo yashakaga ko abantu babaho amahoro, akabacira imanza zitabera, akarenganura abarengana, abarenganya abandi, akabashyira ku murongo. Salomo niyo yari intego ye, kandi mu by'ukuri yabigezeho. Yayoboye ubwoko bw'Abayisiraheli neza, yarakunzwe kuko yakoraga ibyiza. Iyo ukora ibyiza urakundwa. Iyo uri umuntu mwiza urakundwa kandi biraboneka. Ineza iraboneka iyo umunyangeso nziza, iyo ukora ibyo gukiranuka, iyo ukora iby'ukuri, iyo ugendera mu kuri biraboneka, kubera ko ntabwo byishira. Ni ukuvuga ngo ubuzima tubayeho ntabwo twabuhishahisha, ntabwo byemera, ntabwo bikunda, uko turi nuko biragaragara. Kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ni ukuvuga ngo imbuto twera ziraturanga. Ubuzima tubayeho, uko tumeze, uko tubana n'abandi, ibyo tubakorera, ibyo tubifuriza, ibyo biraturanga. Imana idufashe. Aha rero ijambo ry'Imana ritubwiye ngo imibanire y'abantu uko ikwiye kumera, uko dukwiye kubana na bagenzi bacu. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo mu rwawe ruhande bane n'abantu bose amahoro. Wowe gerageza mu rwawe ruhande ubane n'abantu bose amahoro, kandi ni inyungu zawe. Namaze kubona ko kubana n'abantu bose amahoro umuntu aba yigirira neza. Kubaho nta mwanzi ufite, kubaho nta muntu uhemukira, kubaho nta muntu ugendana, kubaho ubabarira abaguhemukira, kubaho wumva ushaka kugendana n'abantu neza, biguha amahoro, bikaguha kubaho neza, ukaryama ugasinzira nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze, ntacyo wikanga. Burya akenshi ibintu bitubuza amahoro, ibintu bitubangamira, akenshi biva muri twe. Suko wenda utahura n'ibibazo, suko utahura n'ibigeragezo, suko utahura n'ibikurwanya, suko umwana ataguhagurukira bavugaho ibitero. Ibyo rwose bibaho pe, ibyo bibaho ndabyemera. Ariko iyo ugenzuye neza mu bushakashatsi bwakozwe, bagerageje kubisesengura, kenshi amahoro umuntu ayabuzwa nawe ubwe. Ibiri muri wowe kenshi nibyo bikubuza amahoro. Uko ufata ibintu, uko wakira ibintu, kubana n'ibintu, kubana n'abantu, uko umutima wawe umeze, uko umutima wawe ubayeho, uko umutima wawe utekereza, uko umutima wawe ugambirira, akenshi umuntu abura amahoro kubera we ubwe. Umuntu agira amahoro kubera ubwe. Umuntu ashobora kugira amahoro kubera uko umutima we umeze. Kubera ko iyo wifuriza abantu amahoro, nawe ugira amahoro. Akenshi Imana idusobanurire. Ngo mwana wanjye komeza ubwenge nyakuri no kwitonda, ntibive imbere y'amaso yawe. Ubwenge nyakuri no kwitonda, ntibive imbere y'amaso yawe. Nuko bizaramisha ubugingo bwawe, kandi bizabera ijosi ryawe umurimbo. Kuramisha ubugingo bwawe, kurama, kubaho ukarama, biterwa nawe. Akenshi ndavuga ngo akenshi biterwa nawe, kuko ubuzima bwawe, imibereho yawe biri muri wowe, biri mu kiganza cyawe. Ni wowe ufite ubuzima bwawe mu maboko yawe, ni wowe ufite ubuzima bwawe muri wowe. Uko uyoboye ubuzima bwawe niko bumera. Nushaka ko ubuzima bwawe burama,
uzabana n'abantu bose amahoro kandi uzitonda uzagira ubwenge uzagira amakenga ngo ukomeze ubwenge no kwitonda ngo ibyo bizaramisha ubugingo bwawe kandi bizabera ijosi ryawe nk'umurimbo ngo maze uzagendere mu nzira yawe amahoro kandi ikirenge cyawe ntikizasitara nuryama ntuzagira ubwoba niko kuzaryama kandi ibitotsi byawe bizakugwa neza ukaryama ugasinzira kuko ntacyo wikanga nta n'icyo wishinja ntacyo wishinja nta n'icyo wikanga uri amahoro nturi kugambirira nabi ntabwo urara udasinzira ushaka guhemuka oya uri amahoro icyo gihe n'ibyagutera biva hanze ushaka guhemukira imana irakurinda aha nicyo yashaka kuvuga jya uryama usinzire kuko nta kibi kiri muri wowe ntihakabemo ikibi muri wowe iyo hatarimo ikibi imana nayo ikurinda ikibi cyava hanze kigutera irakikurinda ibi ni ibintu byiza kubana n'abantu bose amahoro ukumva muri wowe harimo ituze harimo ituze nta bindi biguhangayikishije urumva uri kugambirira ibyiza muri we harimo ineza harimo ubugwaneza ngo ntutinye ibiteye ubwoba by'inzaduka cyangwa kurimbuka kw'abanyabyaha kuje kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro kandi azarindira ikirenge cyawe gufatwa Mana ishimwe uyu ni umubwiriza Salomo uri kubivuga munyabwenge cyane munyamasengesho muwahishuriwe ni wahishuriwe Imana akamenya uko Imana ikora akamenya uko Imana irinda abagwaneza akamenya ukuntu Imana yita ku bafite imitima iboneye akamenya ukuntu Imana irinda abantu bayikunda bakunda ibyiza bakunda amahoro batanga amahoro ababiba amahoro kubiba amahoro kubiba amahoro icyo gihe ngo ntagutinye ibiteye ubwoba by'inzaduka hari ibintu bigenda byanduka bitera abantu ubwoba bikabatigiza ugasanga isi iranyeganyeze ibintu biteye ubwoba ibintu bigenda bikanga abantu ariko ahangaha Salomo yarabibonye aravuga ati ntutinye ibiteye ubwoba by'inzaduka niba uri umunyamahoro uri umunyabwenge ugenda neza muri wowe utagambirira nabi utabibi nabi utagira ishyari utagambana udahemuka udahemukira abandi icyo gihe ngo ntugatinye ibiteye ubwoba bigenda byaduka kuko nta ruhare bigufiteho ngo kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro kandi azarinda ikirenge cyawe gufatwa Mana ishimwe ngo abakwiriye kubona ibyiza ntukabibime niba ubishobora niba bigushobokera ahantu harakomeye niba umuntu agukeneye kandi ukabona icyo agukeneyeho kirashoboka ngo wikimwima izi ni inama turi kugirwa niba umuntu agukeneyeho ubufasha kandi ukabona bishoboka ntabwo wakora ibyo udashoboye ntabwo watanga ibyo udafite ariko niba ubifite ngo ntukabimwime niba umuntu agukeneyeho ubufasha ntukabumwime niba ubufite niba ubona bishoboka urabona ntabwo Imana idusaba ibyo tudafite nta nubwo idusaba ibirenze ubushobozi bwacu kubera ko Imana iratuzi izi ni ibyo dufite izi ni uko tubayeho ntabwo yagusaba ibirenze ibyo ufite Imana itugirire neza Imana yaduhaye ubwenge ngo tujye dutekereza mu mibereho tubayeho mu buzima tubayeho umuntu aba afite gahunda nyinshi umuntu agira plan nyinshi umuntu abateganya gukora ibintu byinshi ariko ngo ntitukirengagize n'abadukeneye niba umuntu agukeneye mufashe wenda ku buryo bitari bwangize gahunda zawe ariko hari n'igihe gahunda zacu dusa wenda nk'abazirengagije gahoro tugafasha ubabaye nabyo birashoboka ariko bisaba ngo tubikore mu bwenge kandi mu rukundo Imana idusobanurire ntukarerege mugenzi wawe uti genda uzagaruke ejo mbiguhe kandi ubifite iruhande rwawe umuntu araza kugusaba ikintu agikeneye kandi akibabaye
mubwire ngo genda nzareba ngo tuzabereba tuzabivuganaho kuko abantu niko tubayeho ariko Imana idufashe Imana idufashe Imana idushoboze kumva inama za Bibiliya ni ijambo ry'Imana ari kubivuga Imana idusobanurire kubyumva ufite icyo umarira mugenzi wawe ukimufashe kandi mu rukundo utamurereka kubera ko abantu mu gihe cya none barikunda niko turemye abantu ni selfish ukumva ibyawe ni ibyawe nibikorwaho ukumva ni ibyawe nibyo koko warabivunikiye waraya majoro intekerezo zawe zirakwereka ko ni ibyawe warabiruhiye ntabwo abantu bagomba kubikinamo ntibagomba no kugutetaho haraho wanyuze hari inzira waciyemo zaranakugoye wararushye waravunitse higira abagukinaho nuko nguko abantu bameze muri iyi minsi nawazashakishe nanjye narashakishije bigeraho naravunitse nakoresheje ubwenge hari naho byansabye imbaraga z'umurengera hari naho nababaye ndabyumva ubwo ntihagira abakina mu byanjye nk'uko abantu babaye ntihagira abakina mu byanjye ntihagira abashaka kunsaba ntihagira abashaka ko mbafasha oya nabo nibavunike nk'uko navunitse bavunike nuko abantu tubaye muri iminsi ariko Imana idutabare Imana idutabare Imana iduhe urukundo Imana itwigishe gufasha bagenzi bacu Imana iduhe kureba ku bafite ibibazo tubafashe tubatabare kubera ko natwe Imana yaradutabaye niba Imana yaragutabaye ni Imana hari icyo yakoze ukabuze neza ko ari Imana yabikoze ukabuze neza ko ari Imana yabigufashijemo nawe wagafashije abandi kubera ko abantu bavuga ngo birwanyeho ngo bagera kuri ibyo bintu ngo hanyuma nta kindi abantu bababwira ntacyo ni ukuvuga ngo uwo muntu atekereza ko ibintu byose yagezeho ari we ni ukuvuga ngo Imana bayikuye mu buzima bwe iyo umuntu atekereza gutya avuga ngo njye nta muntu ugomba kunkenera kubera ko ibyo kugira ngo ngere aha kugira ngo ngere kuri ibi kugira ngo ngire aya mafaranga kugira ngo ngire aya mazu kugira ngo ngire ubutunzi kugira ngo ntunge ibi byose naravunitse ndavunika ubwo rero icyo gihe uvuga ngo Imana wawe kwe mu buzima bwawe ntabwo wowe wemera ko ari Imana yabikugerereho ariko abemera ko ari Imana yabagejejeho aho ngaho barambura amaboko bafashe n'abandi amen nakimwe aho barambura amaboko bafashe n'abandi niba wumva aho ugeze ari Imana ihakugejeje niba uzi ko hari icyo Imana yakoze mu buzima bwawe niba uzi ko hari intambwe Imana yaguteje zirikana n'abandi njya nkunda abaririmbyi cyane bajya babiririmba bajya babiririmba cyane uyu uzirikana n'abababaye uyu uzirikana n'abandi mutima wawe niwishima ukanezerwa rwose ukumva ugeze ahantu Imana iguteretse kandi ukabona biranejeje ujye uzirikana n'abandi icyo nicyo ahangaha Salomo yabwiraga ubwoko bw'Imana numva nabo bari bari mu byiciro mugenzi wawe niba gukeneye ikintu kimuhe niba ugifite wimubwira ngo ejo cyangwa ejo bundi wimubwira ngo ukwezi gutaha cyangwa umwaka utaha nzareba ujya mufashe niba bikunda kuko yavuze ngo niba bishoboka nibyo kintu gifite koko urumva ntabwo watanga icyo udafite mwene data niba ntacyo ufite cyo gufasha abandi nta rubanza rukuriho ntarwo pe ntarwo ariko niba ubifite Imana irabizi muri uko umupfakazi watuye ibiceri bibiri Yesu akavuga ati abarushije gutura kubera ko atuye ibyo yari afite byose niyo muri kuzana ibibasagutse nuko umuntu atanga icyo afite Imana idusobanurire ku murongo wa 29 aravuga ngo ntukajye inama zo kugambanira mugenzi wawe uwo muturanye amahoro igice imana cyangwa urunuka kugambanira mugenzi wawe nawe akaba azi ngo mubanye amahoro akaba azi ngo ntaribi ntabwo azi ikiri mu mutima wawe ntabwo azi icyo utekereza arazi ngo afite umuturanyi mwiza arazi ngo afite inshuti nziza afite umubanyi mwiza umugenzi mwiza arazi ngo bari kumwe mu rugendo arazi ngo bari kumwumva ariko ahubwo undi ari kumugambanira ni akababaro ari kumugambanira ari kumubeshyera ari kumuteranya n'abandi ari kumuvuga ibitarabaye ni ikibazo ibyo bintu Imana irabyanga cyane ngo ntugatongane n'umuntu umupfuye ubusa niba ntacyo yagutwaye
abantu bakunda intonganya ntibakunda kuvuga nabi abantu bakunda gutongana nta n'impamvu ntabwo ari byiza ntabwo Imana ibikunda ntukagirire umunyarugomo ishyari mu nzira ze ntugire n'imwe ukurikiza kuko ikigoryi ari ikizira kuwiteka ariko ibanga rye riminywa n'abakiranutsi Imana ishimwe nubona abantu baguwe neza kubera ibyaha nubona abantu baragenze kuri byinshi kubera ibyaha abo ntukabagirira ishyari ntukifuze no guca mu nzira baciyemo oya guma ku Mana gusa guma ku Mana nibyo twavugaga abo bantu bagera ku bintu bikomeye baciye mu nzira mbi bakumva nta nicyo bamarira abandi nyine kwa bimbo yarakoze byose mbese ngo abigereho cyo gihe nyine ni wagutangira icyo amarira n'abandi uwo rero ntukamwibazeho ntukamugirira ishyari ntugashake no gukora nk'uko yakoze oya wowe jya mu murongo w'Imana ujye mu murongo w'ijambo ry'Imana usenge Imana Imana nawe kugirire neza biciye mu buryo bwiza amen ibyo ni by'Imana ishaka kubera ko ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha Mana yanjye ni ikibazo muvumo muvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha ariko ubutura bw'umukiranutsi abuha umugisha duharanire umugisha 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 utanga n'Uwiteka uwo mugisha uburimo amahoro nta umugisha Imana itanga nta mubabaro yongeramo aho tujye tuhasobanukirwa tube mu migisha itanga n'Uwiteka ngo ni ukuri agaya abakobanyi ariko abicisha bugufi abagirira imbabazi abantu bakobana abantu basebanya abantu bagayana abantu batita ku bandi abantu babaho baneza abantu babafashe nk'aho ntacyo bari cyo abo ngabo ngo Imana irabagaya cyane ihora ibagaya ihora ibagaya ariko none habicisha bugufi ikabagirira imbabazi Imana ishimwe uwicisha bugufi buri gihe Imana imugirira imbabazi ahantu ni heza umunyabwenge azaragwa ubwiza ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu guhora bakurwa n'isoni abapfu bagakurwa n'isoni ibyo bakora byose ukabona barakurwa n'isoni bimwe ntibinashyika ibindi ntibibahira ibintu ni induru intu n'urusaku kubera iki se abanyabyaha ariko abakiranutsi bo bagahabwa ubwiza bwiza bw'Imana bukaba kubakiranutsi ubwiza bw'Imana bukaba kubayubaha ubwiza bw'Imana bukaba kubayishaka Mana ishimwe ubwiza bw'Imana tubuharanire ubwiza bw'Imana ni ngombwa butubeho utugendeho ubwiza bw'Imana bene data turabukeneye dukore bwiza tubabagwaneza turangwe n'ingeso nziza dukundane dukunda abantu bana n'abantu bose amahoro umunyangeso nziza Imana ishimwe iri ni ijambo ry'Imana bene data kandi ni byiza ririmo inama nziza kandi iyo tuzikurikije tubaho neza ngewe nkunda ijambo ry'Imana ko rituma tubaho neza tukagira amahoro tukaryama tugasinzira ibitatsi ngo bikatugwa neza kubera ko ntacyo twikanga nta kibi tugambirira bene data ntukagambirira ikibi ntukagambirira ikibi oya kora ibyiza gira neza uzayisanga imbere kora ibyiza ugifite uburyo bana n'abantu bose amahoro biba amahoro ifuriza abantu ibyiza fasha abo ushoboye gufasha icyo ni Imana dushaka bene data Imana ibaho umugisha ndabakunda iri ni ijambo ry'Imana Imana yateguriye uyu munsi mwakoze kuri tega amatwi n'abazari kurikira kuri Kwizera Yesu TV namwe Imana ibaho umugisha
twese dukomeze twunguke mu ijambo ry'Imana, twese dukomeze twumvire inama z'ijambo ry'Imana, tugendere muri ryo, tuzabaho amahoro, tuzarindwa, Imana yacu twitayeho, Imana yacu iradukunda, ibyo yibwira kutugirira ni byiza ntabwo ari bibi, Imana ifite urukundo rwinshi, tuyikomezeho, tuyiringire nayo n'umubyeyi mwiza udukunda, uturinda, utwitaho, adufitiye byinshi mu kiganza cye. Imana ibahe umugisha bene data, reka dusenge. Mana turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza utubwiye, iri jambo ririmo inama nyinshi, ririmo impuguro, ritweretse uburyo tugomba kwitwara n'abaturanyi, ritweretse uburyo tugomba kubana n'abagenzi bacu amahoro. Mana ubidushoboze, ubidushoboze, utwambike imbaraga, twambike urukundo mu gihe nk'iki. Mana utuye kubana n'abantu bose amahoro, utuye kurangwa n'ineza, imitima yacu yibamo ibyiza, igigambirira neza. Mana mutanga bugingo, Mwuka wera ajya tuyobora, kandi tumwumvire, dukore ibyo ashaka, dukore ibyo ashima Mana, kuko natwe icyo gihe tuba twigiriye neza. Urakoze rero, ngaha abazumvira ijambo bose, Mwami rizabafashe, iri jambo ryagure, rizakore imirimo mu mitima ya benshi, abantu bazaguhindukirire Mana, abantu bazace bugufi, abantu batekereze neza, bagambirire neza, bakore ibyiza, abantu barangwe n'amahoro. Urakoze rero kuzakora ibirenze ibyo dusabye gukora Imana, byose tubisabye mu izina rya Yesu.